Muramutse neza gitondo kiza none dusoza kino cyumweru umunsi wa gatanu w'akazi turabashimira mwese ko mukunda ibiganiro byacu abishobora kubireba turabona comments zanyu muduha kandi biratunezeza umunsi rero nabwo reka fataniza hamwe gusenga muri iki gitondo dushima Imana ko yadushoboje kubana natwe muri iki cyumweru cy'akazi turimo dusoza kandi tunayereka n'ikindi cyumweru tugiye kwinjiramo mu cyumweru gitaha karero dusenge mwami mwiza turagushimiye cyane tugushimiye neza yawe n'ukuntu tugira buri munsi tugushimiye ko twaramutse amahoro turi bazima uhabwa icyubahiro turakwinjira kugira ngo muri izi mpera z'iki cyumweru cy'umurimo dushoje wadusoje gusoza turakwinjira kugira ngo ubane natwe kandi ugendane natwe mu byo tuzakora byose uturinde mubi uturinde icyaduhungabanya uduhe ibyiringiro bizima kandi imirimo yakomeza kugaragara hagati muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo amen. Ikiganiro ni Le Matin nk'uko bisanzwe ngira ngo na Rosoir nayo uko dushobojwe turayibagezaho tubashishikariza gukomeza gukunda ibiganiro byacu kutwandikira comment nk'uko mubizi ni ijambo rigufiya kufasha gutangira umunsi neza ntabwo wagombye kugira ubunebwe bwo kurireba kuko ni ijambo rigufi rwose ritarenze iminota icumi yakabije cyane iminota cumi n'itanu ariko ubundi dukora ku buryo ijya munsi y'iminota icumi ni ijambo rigufiya ritagombye gutera ubunebwe ariko nibura buri munsi ukagira uburyo bwo gusoma ijambo ry'Imana cyane cyane muri iyi minsi abantu benshi bavuze bafite ibintu byinshi barimo twifuje ko abantu bagira umwanya wo gusoma bibiliya nibura umurongo umwe bakirwa bawutekerezaho hanyuma bagakora n'imirimo yabo ya buri munsi reka uyu munsi dusome muri zaburi y'ijana na mirongo itatu n'icyenda duhere ku murongo wa cumi na kane murabizi ko tumaze iminsi twiga ibijyanye na identity yawe cyangwa se kamere yawe uburyo ubayeho muri kuko twavuze ku bijyanye na n'uburyo uteye uburyo uteye karemano kwawe kudakwiye kuko kumva ukwinubiye uko Imana ifite impamvu yakuremye muri ubwo buryo kugira ngo ube unique ube wowe nyine wowe utandukanye n'abandi ndetse twavuze n'ibijyanye na nabo ugendana nabo connection ufite abo mukunda kuba muri kumwe turavuga ngo abo muri kumwe barakwefiriwanza ku buryo ushobora guhinduka umuntu runaka bitewe n'abo mugendana kuko mugendana bashobora gusiga imico utari ufite cyangwa se nabo ukabasiga imico batari bafite niyo mpamvu ugomba guhitamo witonze abo mugendana twanavuze kandi ku byo umuntu anyuramo muri circonstances de la vie tuvuga ibyo umuntu anyuramo uko atakwiye kubyinubira ko impamvu Imana iba yemeye ko tubinyuramo ni uko ubizi neza ko ibyo bintu izabikoresha ku icyubahiro cyayo icyo ni ikintu gikomeye cyane ukwiye gutekereza ndetse ukanibuka cyane ko situasiyo duhora unyuramo udakwiye buri gihe kumva ko uzinubira who knows ushobora gusanga izo situasiyo zose zizagushepinga zikaguha karakita cyangwa se chemistry ukeneye kugira ngo ube uwo gukorera Imana mu buryo buzuye ndetse ejo twanavuze no kubitekerezo by'umuntu yibwira thinking consciousness ibyo umuntu yibwe nabyo turavuga ngo bikugira uburiwe uko ibyo uhora utekereza kenshi ibyo ushyira mu mutwe wawe kenshi nibyo bishepinga uwo uzaba we ejo twavuga ngo rinda cyane umutima wawe kuruta ibindi birindwa kuko hariho iby'ubugingo bigize gute bibarizwa bibitse bivuze rero ngo ibyo utekereza cyane ibyo ushyizeho umutima cyane nabyo bikugira umuntu runaka uyu munsi rero turavuga cyane no ku mahitamo choice numva twavuze ibijyanye na chemistry tuvuga connection tuvuga circumstance tuvuga consciousness uyu munsi turavuga kuri choice reka dusome rero muri zaburi ijana na mirongo itatu n'icyenda umurongo waho wa cumi na kane avuga ngo ndagushimira yuko na rimwe uburyo buteye ubwoba butangaza imirimo wakoze n'ibitangaza ibyo umutima wawe ibyo umutima wanjye ubizi neza ndagushimira ko na rimwe mu buryo butangaje I'm wonderfully
made. I'm wonderfully made. You are also wonderfully made. Now, waremye mu buryo butangaje, waremye mu buryo budasanzwe. Uko kundi no waremwe ni ibintu bigomba gutuma ufata n'ibyemezo bituma ubuzima bwawe buba bwiza. Nubwo rimwe na rimwe bitugora, ugasanga rimwe na rimwe twafashe ibyemezo bigayitse, ibyemezo bibi, ibyemezo byica ubugingo bwacu, ibyemezo bituma tutabana neza n'abavandimwe bacu, ibyemezo bituma tutabana neza n'abagore n'abagabo bacu n'abana bacu, ibyemezo bituma tutaba mu muryango neza, ibyemezo bituma tudakora akazi neza, ibyemezo bipfuye bituma mu by'ukuri tudasohoza umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Yet we are wonderfully made. Twaremye mu buryo utangaje, twaremye mu buryo bukomeye bwiza bushobora kudushoboza kugera ku myanzuro y'ubuzima neza. Dushobora gutekereza neza tukatera imbere, dushobora gutekereza neza relation zacu zikaba nziza, dushobora gutekereza neza imiryango yacu igatangira kubaho neza, dushobora gutekereza neza abana bacu bagatangira kubaho neza, dushobora gutekereza neza ababyeyi bacu bakabaho neza, dushobora gutekereza neza akazi dukora ka buri munsi kakaba keza kurushaho, dushobora gutekereza neza hanyuma abo dukorana bakarushaho kutwishimira. Izo zose ni shwa sonde shwa dushobora gukora hanyuma ubuzima bwacu ukaba bwiza, kandi identite yacu muri Kristo ikarushaho kugaragarira abantu bose ko dufite uwo twizeye utandukanye n'uwo bizeye. Kandi mu Baroma ibice byaho 8:28 haravuga ngo kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Uyu murongo twize kuvuga n'umuntu tuvuga ngo kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Ndagira ngo wibuke cyane ko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Uyu murongo twaganiriye muri Romate wazari mu kwezi gushize niba atari mu kwezi turimo dusoza, ariko ndibwira ko twaganiriye tuvuga ngo niba shuwa zawe zose ukora ziturutse mu rukundo ukunda Imana, byanze bikunze ibyo bintu bizakuzanira umugisha udasanzwe. Ndagusaba rero kugira ngo muri iki cyumweru turimo dusoza tunatangira n'ikindi, uhitemo gukora shuwa nziza, uhitemo gukora amahitamo meza, amahitamo agusunikira mu gukora bituma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, amahitamo atuma urushaho gukora umurimo w'Imana mu buryo ukwiriye, amahitamo atuma ushobora kurestoring relationships zagiye zipfa, umubano wawe wagiye upfa bari hagati mu bana bawe, mu mwashakanye, mu mugendana, mu nshuti, ukore amahitamo meza agushoboza usatira ubwiza utigeze usatira ube byatambutse. Reka dusoze iki cyiciro gisa nkaho cyari gishingiye kuri identite, tuvuga cyane cyane ibijyanye na kamere yawe uko waremwe byo byishimira kuko Imana igize impamvu yakuremye muri ubwo buryo, tuvuga kuri connections, tuvuga abo mugendana ukeneye kumenya kubana nabo kandi ukanabatoranya neza kugira ngo batakuruwina cyangwa se batakwangiza mu buryo buri spirituel cyangwa se ubundi buryo, tunavuga ngo na circumstances ibyo unyuramo bya buri munsi nabyo umenye neza ko ibyo unyuramo atari gusa ahubwo Imana ifiteho umugambi, ndetse tunavuga cyane ku bijyanye n'ibitekerezo byacu consciousness, ibyo dutekereza bya buri munsi kurabyo bishobora gutuma tugira imitekerereze y'ubutsinzi cyangwa tukagira imitekerereze yo gutsindwa, ndetse n'amahitamo ya buri munsi sure choices 5 C's, ibintu bitanu by'ingenzi tugomba gutekereza. Uyu munsi twavuze kuri shuwa n'ibindi twagiye tuvugaho muri minsi ibiri batari itatu itambutse. Ubane na Yesu uyu munsi akugirire neza, agushoboze gusoza icyumweru neza cy'umurimo, kandi weekend izakubera weekend nziza y'umugisha ukora ibishimwa n'Imana, kandi nk'uko bisanzwe ijambo iyo rikunze urisangiza bagenzi bawe kugira ngo nabo bafashwe naryo. Umwami wacu abagirire neza, kadushime. Mwami mwiza turagushima cyane ko ari wowe waturembye uko tumeze uku nguku. We are wonderfully made. Ntabwo ari accident kuba turembye muri ubu buryo tumeze uyu munsi. Utugirire neza rero, uduhe umugisha wo kwakira ubwo buntu bwawe n'urukundo rwawe, bitume tubasha gukora amahitamo meza choices, good choices. Dushoboze kugira ngo umunsi dukore choices nziza, dukora amahitamo meza atuma tubana neza n'abantu, atuma tubana neza natwe ubwacu, atuma tubana neza n'imiryango yacu, n'inshuti zacu, n'abadamu bacu, n'abagabo bacu, mu buryo butuma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Imirimo tugiye gukora uyu munsi tubere imirimo myiza, tuyigiremo, uduhuze n'abantu beza badushoboza gukora ibyiza, tuyo dukora mu bihe byatambutse, ubikore kwesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ugira umunsi mwiza rero, kandi kwa huronke. Bye bye.